Ibyo ukwiye kumenya. Ibyo ukwiye kumenya by'uyu munsi, tugiye kubabwira ibintu bigera kuri 7. Ese uribaza ibyo ukwiye kumenya uyu munsi noneho ni ibiki? Icya mbere, ubwiza si ikintu wajya cya gihe ushonje. Ubwiza buruta byose kuri iyi si ni impuhwe ugirira abandi. Icya kabiri, ntukigereranye n'abandi, nawe ubwawe uri mwiza bihagije. Icya gatatu, kwihorera kwiza ni ukwihangana n'urukundo no kubaho bitandukanye n'ibyo bakwifurizaga. Icya kane, umunezero mwinshi uza nyuma y'ububabare bukomeye. Icya gatanu, ituze ryose riza mu busazi, ntugakangwe n'uko bakwita umusazi. Icya gatandatu, ni inshingano zawe kurwanirira uwo uri we n'ibyo ukunda. Icya karindwi, aho waba ukomoka hose, inzozi zawe zifite agaciro gakomeye, ntuzatesuke kuzirwanirira. Ndi Dusengumuremyi Emmanuel, iyi ni Bludier. Ndagusaba gukora subscribe kugira ngo n'ubutaha tuzakomeze n'ibindi bigiye n'izindi video zigiye zitandukanye. Imana iguhe umugisha, kandi nsaba nawe urimo witambukira gukora subscribe kugira ngo n'ubutaha nawe ntuzacikwe n'izindi. Naho ubutaha.